فرنسي. ntabwo bisobanura ko umuntu wese ribi ikeka igomba kuba imufunze. Oya, ariko uko yakurikirana runaka na runaka idafite ikiri kumukurikirana idafite n'icyamukeka, urumva abo bantu barabasanzwe. Niba ku munsi ribi ishobora kwakira abantu nk'igihumbi igasanga icumi bo baregwa ibyaha bikomeye itarekura, abandi ikabarekura, bafite nabo ibikomeye. Ariko za mpamvu wabura umucamanza yita ngo impamvu zikomeye zituma ukurikiramo, njye ntabwo mfite ikibazo cy'uko yabatara afunze. Wowe nanjye nta kibazo mfite, ahubwo njye urega ari kuki yabacika uburyo bwo kuvuga ngo natwe twumva kibyanuye kubatandukanya n'uko n'abaturage baba babumva. Urumva harimo ibintu bibiri abaturage bagomba gutandukanya. Hari ubwo umuntu baza ngo natanze ikirego kuri RIB ntibansubiza, wamaze uti wagitanze ati kuri Twitter, kuri Twitter ntabwo ari kuri RIB. Yaramenyesheje ubundi icyo cyaba cyaba asa nkaho yatanze amakuru yuko hari ikibazo afite, ubundi nkuru yayaguye ujya gutangira n'abagenzi be. Ngewe icyo ntakunze bumvikanyeho na Tsiri ni uko muri iki kiganiro asa nkaho yari yaje kuganira yego, ariko umutumirwa ari yo ngingo ya mujara zo biri hagati ye n'abandi, kuko n'ubundi yagiye azanye ngewe ushize nandi mvuga ngo ni ibiri ku mugone ubu nari nzi kugeza ku muyumba. Birangiye isupiye i Muhanga noneho imihanda kidahura. Ikibazo gihari ntekereza ko uriya mwanya Dr. Thierry n'umuvugizi wa RIB yarakwiye kuba yavuze ku bibazo bihari, noneho bariya bantu bana akabazana nk'iki nk'ingiro. Nta kintu gisubiza muri statement y'uyu mugabo yavuze kuri ya yakoresheje uretse urumva hari ibintu ngewe uri mu bushe naravuze ngo ni gute iyi nduri rota rindi ikaguma mu ofisi igaceceka igisubizo ngiki nicyo ntacyo ntacyo afite. Nyitangirizwa abwira abantu mwese mwakoze yakubwiye ngo ibintu byo kuri tube se ibyo ni ibikize ngo kuba bivugiye hari ase bera ngo ni ukuduha ikibazo ni social media ariko bavugaga mu kanya ngo ni social media ariko ntabwo ari ariko batangira ikibazo umunyamakuru ati ariko umuntu yaratatse aranabatakira mu batakira mu bakajya bashyira ahubwo nyine ngewe ikibazo nagize mfite gato ngewe mfite ijwi rya Tsiri ndimo nshaka hano kunanize ikintu gihari Tsiri icyo arimo adukora ni iki gituma umubwira ngo yagize yabo ntawe ariwe ikibazo gusa abandi ariko yabivuze bandi abo bandi bavuga mu mwandiko uretse gato wumva ubutumwa bwe ariko ntiyabuze RIB kubera ko iyo avuga ngo yakorewe icyaha akabura RIB kuki cyangwa bayibyaye
yasohoye ntuza niba ari bayita certificate nayo itangwa n'ibitaro k'umubyeyi we yitabye Imana papa we ubu yavuze ko amuje umusipiri ufunze yamwaka urumva byafashe intera urumva uri gusaba umuntu pepe wa survivor kwisobanura ntabwo ari ukwisobanura icyo Irene yakoze ni ukugira ngo abantu badafite umwanya wo gutekereza birenze badakomeza kugira ngo umubyeyi w'uyu muntu ariho kandi yarapfuye icya kabiri Irene ntavuka wenyine hari abandi bantu mwatatse batari no kugaragara muri iki kibuga sibyo nanone aha yaguye urimo kuvugwa none aha ibi twese tuvuga ubu ntimugira ngo yabafite ikibazo kuko we yahisemo kuba ikibazo ariko abavandimwe n'umuryango none aha bagize ibibazo kandi batarahisemo kuza nk'ibibazo biri ariko njyewe icyo mvuga ari ibikwiye gukora nta bitari n'imwe muri abanyarwanda n'abahanga ariko umuhoro uri mbwa ukagisha umurizo abana b'abaturanyi binjiye ariko iyo ubwo uyoroye kandi unayitoza none iriya mbwa woroye rero ukagisha umurizo ikarya abana b'abaturanyi wowe kubera ko ari iyawe itara ry'umwana wawe ukumva birasanzwe ariko iriya mbwa yamenyereye gufata kurya abantu urakeka kurira umwana igihe cyose sosiyete yacu icyemera ko gutukana ari uburyo bw'intwaro yo kugira uwo urwanya tugira kubera nk'ibyo batubanjirije muzi kubona umusare nka Bruce Melody afite umuntu yibasiye muzi abantu uyu mugabo afite bamufa nuko bangana benshi cyane muzi tureba amashusho mu byo bise iwacu muzika iyo bavuze ngo Bruce Melody ikibuga cyose ugira ngo bamenye inzuki zirabariye barafana bakitera hejuru iki yavuga bareka kwemera cyagora ariko niyo mpamvu na dogiteri yavuze ati aba bantu n'ubundi ngo muzabumve iyo bavuga bavuga ati bantu banjye ngo nyine bafite abantu babo ntabwo byabaye ntabwo basanga bafite abantu babo ntabwo ntabwo agatsiko ni ukuvuga ngo umuntu uzwi aba afite itsinda ry'abantu baziranye cyangwa riziranye harimo baziranye n'abataziranye bo gufana uriya muntu kambaho urugero mujya mubona wa mwana ukina komedi muri ka Kigali utegura uriya komedi afite amashusho y'abantu barenga 20 batajya babura bahora bicaye imbere wa hano bivuze ngo bara n'abantu be ahorana bari baraziranye ariko hari abandi bafana batabazi hano rero tsiye icyamunaniye umushingano ribi ifite nako icyananiye ribi tsiye rikamureka umushingano ribi ifite harimo gukumira sibyo ni ugutanga inama buri muntu ushobora kumwita umukora bishobora kuba icyaha no gukurikirana ariko buri ushobora kuba ngo barabikoreraga inyuma aho tutari icyo ntabwo ari ikibazo ngewe umuntu uvuga ngo abantu bagize batya ngo nza kuri YouTube ndataka ntihagire umuntu uza kumva kuri YouTube ntabwo ari kuri ribi ariko se muri ribi se ntishobora kuhakura ibyaha niyo mpamvu uyu munsi irimo ibibazo kuvuga ngo umuntu akaza akavuga ngo sabe ngo yishyuye umuntu wanjye ngo yishyuye umuntu ngo ntaze mu kiganiro icyo ni cyane ibijya kureba ubuze ko yakurikiranye ibyaha byavugwa kuri ndimbati uretse ntabwo yari bikuye muri yutu gatoya ribu mu gitondo ntabwo ikirego uriya mukobwa yagiye kuri ribu wenda ashobora kuba ariko reka tuvuge kuri icyo yaba ari kuri televiziyo akavuga ngo hari umuntu ngo wishyuye abahanzi bose umuntu azajya wongera kumuha interiviyo ye n'abatanga ibiganiro urajya muri pizza gukurikira icyo kintu kuri we n'umwanzi we yamuteje ibyago kuko akazi ke kapfuye ariko ntabwo ribi none se nk'icyaha si icyaha hanyuma ibyo birarangiye niho bagenda kwishyura amatike y'ikipe akayarangiza yafashe uyu mwana wari ubundi hariho ibintu abantu badakora yafashe titi wari muri zone idafite amahitamo simba bihe sori seyi dati ndabizi ko baba n'isaha intege bose bagiye guhaguruka muhagarare ariko mutega amatwi bahagarare batega amatwi babwize ukuri kuri iyi ngingo igihe cyose umuntu uzumva yigamba ko yagaburiye umuntu uri ikigwari kugaburira by'ukuri ibyo kurya umuntu wasanze ku bitaro yananiwe kugura serumu ukamugura serumu ukaza ukigamba ngo naramufashije mugura serumu uri ikigwari
tutaganira tamuganira ko wagaburiye umuntu ibyo kurya ibyo nibyo abantu baza kukwitira kuri umuntu mwiza waretse abo bamubwiye bakavuga ngo nubwo yagize nabi ariko yatubereye imfu abantu baraho barabyina ngo ntabwo batafashe fo what muganga ahagarara avuga ati nubwo mufunze ko nishe sikovi ariko nabwiye abaturage b'inyarugenge ikintu kibushaho gukora ibintu byinshi byiza kamwe kakabyica byose ikihari nari namuhaye inama cyo muri zo nashyira icyemezo yafashe nari nanakimubwiye kare nari nanakimubwiye kare ngayo nguko rero uwo ni Mutesi Scovia mumenyereye cyane mu mwuga w'itangazamakuru wagize icyo atangaza cyangwa se wagize icyo avuga ku bijyanye n'ikibazo cya Yago ndetse na bagenzi be ariko ibi ngibi yabitangaje nyuma yuko ikigo cy'ubugenza cya Haribu kimaje kugira ibyo gitangaza umukuru wa Haribu amaje kugira icyo atangaza ko yamaje kwinjira mu kibazo kandi yagaragaje ko Yago n'ubundi yagiye cyangwa se agaragaje ko Yago yagiye hari byinshi yarari gukurikiranwaho ngayo nguko rero ibyo nibyo Mutesi Scovia na bagenzi be barimo baravugaho cyane ko buri wese arimo aravuga ku ruhande rwe kandi natwe tukavuga ku ruhande rwacu ariko ibitekerezo byacu ntago biza gukuraho ibyawe kandi nta nuwo biri kuyobora ahubwo nawe urabivuga uko byumva so rero mu gihe tugitegerereje icyo Ribu itangaza mu gihe tugitegerereje ibisubizo bya Ribu turabasaba kugira ngo mukomeze mwihangane kandi mukomeze mushikame ndetse mwirinde ibyo ribiri kubasaba natwe dukomeze twirinde ibyo ribiri kudusaba turagenda tubona amakuru gatanu ku kandi uko byagenda koze ibintu byose biragenda abigenda neza cyane nje nitwa Rema ndabakunda cyane.